Quel sistema Angelo? Valenze, io non si sapeva di questo, però comunque Angelo. Ecco, che c'è, sì, sì. Adesso non mi dice, che c'è, perché c'è, perché ti vuoi non mi dice. Valenze, Valenze. Vabbè, ti dice. Ti dice. Fai il babazzo, come se ecco, ti dice. Non ti racconta. Non mi ricordo di tonzi, ora ho tagliato la sainta. Ho giocato con un suo scambio, ma io non mi ricordo di niente. Non ho giocato con il telefono, ma ho giocato con il telefono, ma ho giocato con il telefono. Ramazani ni umuhungu uharanira gukora ikintu kimurimo kandi cyamuteza imbere kigateza imbere n'abandi ntabwo yikunda. Nyine igihe ndavuga nkuko Ramazani yabivuze ahubwo wenda umuntu utamenyereye ni wowe ubona ko nsuzugura cyangwa nirata. Nongeye kubasuhuza abakunzi ba Kwezi TV, inshuti zacu zidukurikira ziri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye no hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda mu turere 30 tugize igihugu ari nako ngira ngo aho hose mvuze uretse ko bakurikira Kwezi TV bakurikira cyane bamenya series mabona ko uyu munsi nazanye couple aho abantu urabizi muri bamenya nagari couple ariko muzo musanzwe ni couple ya bamenya na ketchup nari meni ndabasuhuje eh tarikirije abiye ketchup Pour la cage, comment tu vas? Quand on a bien guéri, il est. Oui. Tu as dit que tu as un chien ketchup, tu as dit que tu as un chien. Ariko, le bot a gagné la couleur, que c'est vite, tu as gagné la canche. Ariko, n'a pas de mouche. Oui, mousse, mon pire, il est bien ce que tu as, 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 il est bien ce Ready is fast. Once. Okay, yeah. I'm focusing. I'm kidding. I'm nervous. Amazina, the sounds when it's called any man or madan. You imagine that it's going to be easy. Zakuita, my friend, just stand to carry any other Amazina. I recall you manage to create a limited fata in Bamenia. I call the Amazina music different idea in a matan to carry for Dogo Kuma. Abantu bari bifuzanye zose barabizi banagiye ngaragara mu hamwe amazina menshi cyane ariko buriya mu mazina witwa y'izina ashobora kubyimba ku rutandi bamenye neza izimbye iritiro y'imiraya yandi yose ndetse n'abera imana amazina menshi ikintu kinangaza nuko abantu benshi bazi n'imana amazina n'abamenya bakabimenya buri muntu amenya bamenye tumenya n'abera imana amazina niba bijya gusa sinzi ndi umusore kiri mu myaka 29 bagiye kujya kunyuzuza bate 28 sinzi neza agataho kubara byarakwihishe ntabwo byanyishe ariko ntabwo nagiriye amahirwe yo kumenya neza exact iyo navukiye ariko ni aho ngaho hagati ya 29 nize amashuri abanza yisumbuye ikibara mwaka na kaminuza byose narabyize nubwo mwiza nayigeze kure ariko nayigeze mu cyiciro cya mbere cya kaminuza Je suis un ingénieur. Je suis un diplôme. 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 Je ubwo abantu biba batandukanye njye birimo arabaza ati yifunga nk'umwenjeniyer ugatangira kuganira bya concrete and cement mwajya mujya bamenyeka mu rwanda kugura bya food preparation cyangwa se bya food conservation niko kubyo bamwe utagira kumbwira ukuntu wakoze bakubita pepfanse kecha parabizi ndamwana utaravukira rwose mu gushya avukiye kugashya agataho ngaho abangiza mu byo cy'imvuka muri cyabombotse cyabombotse nabwo cyano ari byanze nibandi nyina abana abantu baca amaso mu rugo barabizi bahacaga bahacaga bumva gutukuru twabaga mu rugo ko kenshi kudakomaga eh Ramazani ni ma pizza abonetse kuri taje kuri pizza imwe nizo mwiza wagize mu rugo mbere Eh, subizera. Kumba ako ari famiye sho kuyemo kaya kuvugura aho bambwa ati we birahabye abonetse kuri taje. Ati je kugura ibishimba bya mitu bya desa ariko mu rugo mvaga mvuga ibintu by'inkoko. Akenshi nzi baguraga n'amadendo.
atiyo ndabonetse na muyotse mfe kuva babona uraje hano akakokereza genda cabapi eh ngo tanga cyako tanga umuntu wabekije duturanye numva impumura yayo gusa nawe uzagirirwa amahirwe mu rugo rwawe ngo nokeje ndendo timano rwo ngo twatsaga ndendo tukayimwesha ni do ndumwe mu bana bashobora kuba baragira amahirwe uko bafata nk'ikiro cya lito ikiro cy'ifu ya lito bakagisoma mu mazi ashyushye bagashobora kuba bagikora mu bugari rero nimba nari y'ubugari bwa lito umenye yuko byarangiye yewe niyo karokanya najya muri kawunga nkayizirizi njyamo nka mu bushira na cyabombotse nta kibazo kuko naranyuze mu buzima bwiza ibyo ngibyo biba bihagije uwo muntu wawe ufite ubuzima bwiza niba amenya cyangwa ni ramazani ni ramazani amenya abaye mu rugo rwo mu bwoko kwa kanimba ni muri faya ariko ni mu buzima bwiza kuko rwo batanyishyura n'isimbuka niba ngo mbayeho neza inyama ndayibona inzoga iyo bari nyisomaho umwe wakira aba yibuka ko ibintu byabo bihari kubera intambara ziba muri wa rugo rero mbayeho neza ndatoroka njya he njya niba duce ntitwawe ntibamenye aho dutwaye najya kwisohokanya udukumi twanjye amafaranga kenshi mu minsi ishize narayariye nayatsinda bizana ariko ntagaze ari amafaranga yagiye ariko narayajyanye nayasohokanye n'ibebi ubwo rero ubwo ni bwo buzima bwo gucangacanse nkabamenya ubuzima bwa Benimana Ramazani ndi rwiyemezamirimo wa filime niko kazi ubu ngubu nkora akaba n'akandi kazi nawe ubwo duhurimo bita social influencers aho duhura kugira ngo dushyikire itangaza amakuru ashobora kuyoboka igihugu binyuze muri komantere zacu ubwo nawe nirwo rubuga duhuriramo ugiye utona ko ntakazi bwa nabonye ntakazi nimba mushobora kuba bambwira ati muze muhindure imbaga nyamwinshi ubwo nibyo byo bintu ndi gukoreramo gusa sinema ako kazi ariko mu minsi umwenjeniyeri ntabwo nabwo muri byanjye gusa kujya kubakisha amazu muri famiye kuko utuntu two mu rugo twagize ariko ntabwo nabwinjiye ngeze mu muryango cyane nakoze ikintu kuko ni kariyeri navuga ngo iba mu mafaranga kandi igezweho ubundi tugezeho ariko uko nzi ko n'umuntu ubyiga kenshi aba abikunda ukubitaho ubonye byihuse vuba nimbona yamaze kubona amafaranga aho kugira ngo nze kuba umwenjeniye ndibe n'Imana Ramazani ubwo na umwenjeniye ndi bamenya kuko abenshi bakomera kuba inyubako zabo kuko maze kubaka izina na leta najya bababwira ko mfite ibyonzi nshobora kuba nakora bakamara nk'ikigo cy'amashuri bacyubaka kandi bishimye ubwo rero izina amaze kugira ashobora kubera ko byo kubaka amazu yabo no kubashinga kampani y'ubwubatsi ndetse na banki ashobora kugira icyizere cy'uko nshobora kuba nafata amafaranga muri banki ashobora kuba nakubaka umudugudu runaka aho ugurisha amazu nkayagurisha umudugudu wo kuba bamenya umudugudu bamenya kandi nzi ko nubatse umudugudu nkawita bamenya undi nkawita kecapu iyo midugudu abantu baza kuyitamo byanze bikunze ariyo bwo baza kugura n'inzu kandi ku gico cya make si ibyo tugashinga umudugudu abamenya umudugudu wa kecapu kecapu kandi ugatoranya na noruveje umudugudu wawe tugashyiraho undi mudugudu abamenya Masaka abantu bose baza kugura amazu ku mafaranga make kandi igenda neza cyane izina tumaze kubaka rihagije kuba twagira ibikorwa twakora nyuma ya buno buzima turimo turabamo abantu ntarajya kuri kecapu bamenya ko wabaye umusitari ukiri muto ndavuga ngo wabashije gutekereza umushinga nk'uwo nguwo abantu babona bamenya nyine uriya muntu ubona yitwa bamenya iriya nzanga mubona niwe watekereje proje n'ubundi iya filime ntiyabamenya siporo ukiri mutoya warigiye ibintu bihabanye cyane n'ibyo ngibyo kugira ngo wimenyemo impano icyo ni kimwe ariko unamenye ko ushobora kwibyaza umusaruro muri buriya buryo byaje gute ibi ngibi nagaragaje byo kuzara mupo kuko niga no muri segonderi niga no muri kaminuza nabikoze hari filime twakinye Nkuba nari nyirimo na kecapu kecapu akina ari mushiki wanjye turi bato cyane tutaramira n'ubwanwa yarambwiye ko namaze kumubwira rero twe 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 tukiri batoye kandi nyine mfitemo uruhare ko ninjye wari ishinzwe ikintu cyiza marketing ya African Movie Market no kumenyekanisha ibikorwa byabo bindi byihariye no kumenya amafilimi agomba gukinwa no gukosora amascript nabikora bindimo ndaniga nyuma yaho mfite filime zanjye twije gukemura iyo bita ishyamba nanone twakinnye n'abasitari benshi bagiye batandukanye filime y'icyaro abantu bagiye amahirwe yo kureba ko baranayikunze nayo niyo ishoramo amafaranga kandi ari muto ubuzima mubonye kano kanya mubonye bukubise bugaragaye naho ubuzima bwanjye bwose kuba nigeze bwari filime ko muri segonderi muri make wagize igihe kimwe abanyamuziki bita underground nta underground nagiye siko nyirabayeho ne underground nasubira nayigize
Snahuri sinabaga ndi mu mazu akomeye ma company. Je nago rageze ngira underground imwe yo kwirukanwa cyane. Kose ngeze nina muri filme nyinshi. Kuko cyane muri filme nyinshi ni gusuka muri cyane. Birangira ubuze zina. Amishira go bizi. Uki muri filme nyinshi ubuze zina. Rero nge nagerageje gukina muri filme nke zizatuma ngira izina. Ari byo bamenye. Kuko nk'ubu ubaye umuhanzi uririmba. Ugahora muri future ningiza abahanzi ba buri ndirimbo yawe. Umuhanzi ni bwo kuki? Nshingwa future ni wana bana album uzerekana. Kuko wakoze future ni gusa. Ariko rero nimba tuta ketchup amaze umwaka arimo arakina hafi ibiri arimo akina bamenya ngo impamvu byakunze nuko yari ketchup. Muri iyo myaka yose turwanye n'izina ngo bamenyekane. Bamenye twarwanye n'izina bamenye imyaka yose. Rero iyo ugiye kujya muri filme nyinshi muri uwo mwaka ukagira amazina atandatu iyo bayakwisubira izina ufata. Niyo mpamvu iyo wiswe izina ugerageza kuribungabunga kugira ngo rigire business. Niyo ntabwo meze nk'abanyarwanda bajya bitabana amazina bashinga ibikorwa ukajya kubishyura ngo wenga amazina yanjye ntiwagiye kuyakoresha. No, nk'ubungubu nimba twarise ketchup izina. Igahama ni umwanya wo kuyikoresha akanarikora yashaka agasohora imyenda yiswe ketchup iyo myenda tukajya kuyamamaza muri bamenye kugira ngo imenyekane nk'ubw'izina yiswe arikorere aribyaza umusaruro ndetse arikoresha imbaraga ni sosiyete ikomeye ishaka imugura umwanya wo kuyikoresha ashyiraho ngo ketchup ntabwo ndi mu nyungu za ketchup cyane ndi kuko karakwanya tuba tubaka izina ariko nshimishwa no kubona inyungu za ketchup zirimo ziramugeraho kuko ukuntu tukaba bamenya nimba ketchup agize uku ngubu n'urugero Skol aramubwira ati amamaza panache nimba ajya kwamamaza panache amafaranga akuye muri panache 100% naye agaragara bamenya nubwo icyapa kizajyaho cyitwa ari njyewe ndwa nandika ndwa n'izina ketchup ariko icyapa nakijyaho kizajyaho cyitwa ketchup amafaranga angana yandi ari ketchup babihungutse ibyo niyo bimuca kubera ngo abantu bajye batandukanya amazina none ariko gukora ibi mpaka kugira ngo ejo bundi izakomere ubwo rero nicyo kimwe kimwe ngo twakoze byinshi ni sister wanjye rero baretse ibintu byose bisa n'ibyo twakoze mu kanya ariko kecha si sister ariko abantu benshi bazi ko sister kecha kugira ngo reka tuvuge noneho ngo nabimenye baretse ariko tubihishe tubihishe twari bazi bakomeza bavuga ko turishe Kecha, nawe twibwire birambuye urumva ko hari ukuntu wabyagerageje nubwo dukinze bike ibindi narabibwira mu kanya gerageza nawe twibwire njye ntabwo nageze ahe wenda ibyinshi wabivuze n'abandi bagombaga kubanza tunze se nawe rero aseka nanjye nsaraye ntabwo abandi nzara yabica kigaragara iyo ubwo yufata umunwa cyane kuguru kuvunitse wangezayo agakora ukagakora ukakora interiviyu amazina ababyeyi banjye banyise ni Mukayizeri Jaria Nelly ibyamenyekanye cyane mu mwuga nkora ni ketchup hakaba hari n'irindi zina mfite ni Iskandar Ramazan Kamikazi yari ku isi ryari kuko niho hantu njyewe nkababwira amabanga y'ubusi ndayamena ni ukuvuga Ramazan igiye gusobanura imbere ya ketchup mugitangira uravuga ngo ubona igihe twamenya niyo mugitangira kabisa ku mumama muri season ya mbere nayo kigitangira uzi izina ya mahe ribera yanditse n'ubu ni ryo ryanditse iryo zina ryari ririmo yego kandi ryari ririmo ni izina yanditse kera kera yari kwisa byagenze gute araza kubisubiza kankomeza nk'abandi urabihisha cyangwa urabisobanura neza ushaka ibintu byinshi icya mbere ni uko navuze amazina yanjye kandi kazi n'uri kwita gusa cyangwa niwe uri inyita gusa kandi kazi kanjye bajya barambwira ngo iki cyo gisa ni iki it's my queen nkaba ndi mama w'umwana umwe w'umukobwa kuri njye biragera ibyo ngibyo uwo ni wowe njye ni wowe kamikazi cyangwa hehe hehe tewe wabisimbutse menya ko yitwa kamikazi ntibisimbuke kameramani yakatinze ahubwo ni iwe ni kameramani yakatinze bimbwiye katinze se turi muri editing ya kamikazi nyeri tuziranye muri buno buzima na mbere buno buzima n'ubundi buzima buzaza
aragusubije arubona amasezerano abantu bakundana cyangwa abashyira ngo bajye basezerana ameze nkanjye urumva mbere urumva hari mu Faransa barumva ngo je t'aime, je t'aimerai ni nk'ibyo ore ari n'ubwo kuri n'ubuzima ubu ejo ubu n'ejo hazaza kandi aho ngaho twarabanye kuko ubwabanje twe turimo n'ubu turimo no turategura ejo hazaza mubwira ukuntu mwamenyanye bwa nk'umunsi wa mbere mbwira ibyo mwamenyanye niba atari ibanga kuva kera turazara mwakutse muziranye se twakuriye n'ahantu hamwe twakuriye ahantu hamwe tubaretse tukaza kumwe n'amabanga ubundi tugiye kumwitishamo ikintu kimwe urashaka kuganira na bene Imana Ramazani cyangwa urashaka kuganira na bamenye urashaka kuganira na Ramazani wakuze yitwa bene Imana Ramazani na bamenye wakuze yitwa bene Imana Ramazani kuko umwana kuki bamuhitamo ngo bamuvuge ibintu byo gusubiza ibibazo by'umuntu uza kumaze ikibazo gitandukanye n'icyo umuntu leta nkiba ni icyuri ya muntu sawa undi muntu umugusubiza hitamo umuntu nimba rero ndashaka guhitamo umuntu nimba ndashaka guhitamo umuntu ukajya muhitemo nimba ndashaka guhitamo umuntu icyo kibazo kireke reka rero ndikubwira umuntu umuhitamo ngenda hitamo bamenya ariko bamenya ko zikajya azagenda Ramazani ndi mu zasitori za Ramazani nkuko ngo ari ubujajwa ntabwo mvugira umuntu udahari ariko se ukamubaza asa muvuze nawe bamenya ni umwenjeniyeri bamenya ni injeniyeri nako bene Imana Ramazani ni injeniyeri ibashyizeho ENG ku mazina y'imbere bamenya ni meti wo mu rugo rw'ahantu avuga hagati y'abantu bose bafite akazi kabo nimugana n'umwenjeniye nimugana n'umukozi wo mu rugo ntetemo uzana umwiko cyangwa ukazana isafuriya hagati y'umwiko n'umwuko urahitamo kimwe reka noneho ngiye kuvugana na bamenya hamwe na keca niki cyatumye bamenya utari umukinnyi bamenya ko umwanditsi wa filimi akastinga Ketchup akamuha iriya role byari biturutse ku ki Ketchup kuva twamenyana hashize imyaka myinshi yarakiri muto akunda cyane kuri muri iyi myaka ese kuvuga muto cyane kandi nanditse kuri muto urumva yari muto nyine Ketchup ndo muto yari muto cyane gusa ko nkuruta kuruta Ketchup ari muto abantu benshi bashobora kwibeshya ko Ketchup ari mukuru wa Ketchup ari muto ko ngiye muzi ari muto cyane niyo mpamvu mvuze ngo muzi ari muto cyane buriya iyo uzi umuntu yiga muri primaire uwo muzi ari muto ni nk'umwana wawe ni urugero niba umwana wawe afite nk'ibintu muziho nzabwira ngo ndakuzi cyagihe ukiri muto ariko ntabwo kuri ntabwo bigeze ku rwo rwego kuri Ketchup kuko uramuruta bijya gusa Ketchup ndamuruta cyane ntabwo mvuga ngo nuko muto birenze ko nshobora kuba mfite imyaka icumi ariko nzi umuntu w'imyaka ine mba rero kigiye muri imyaka ine nari muruta ko nari muze ari muto cyane njye nsa nk'uwakuzemo nuko nkuko rero tuziranye njyewe muzi ko ikintu nzi cyo muzi n'ubushobozi bw'uko ari umukinnyikazi mwiza wa filime ni umuntu ushobora kubwira ibintu akabikina filime zanjye zose nakinishije Ketchup yari azirimo niyo mpamvu nari mufitemo ubushobozi ni nayo mpamvu filime itangira ntabwo ageze kuri epizode ya gatanu aramuhamagara yari mu komite amuhamagara kugira ngo aze akomeze atange umusada we n'inkunga ye muri poroje twari tugiye twatangiza n'umufondateri ko umuntu watangiye epizode nshuro itarageraho kandi bakamwishimira gukasitinga umuntu ni ikintu kingora banabyumva biba baza bagomba kasitinga my friend gukasitinga umuntu ni ikintu kingora kumaze kubyigaho igihe kinini noneho gukasitinga uzaramba muri filime ho ni ikintu kingora bikomeye cyane niba mpamvu kwica ashobora kuba azakina bamenya ukuntu poroje imeze ushobora kuzengezaho izindi epizode ariko porojegiti y'abamenya ifite epizode 300 ubu tumaze gukina epizode 225 isiga ni epizode 120 izarangira mu myaka ibiri
Ni ikintu
ujya ngo wandike abanyabwenge bakibonemo kuko umugore ashobora gutesha umutwe umurokore muri ADPR uririmba cyane imbere ku ruhembe rw'imbere akagusaba primus akaguca mu buzima bwo umugore n'umusinzi naze mu kera kumbi ndira mutegetsi mutegetsi ikintu tugeze tekeza mu buzima umugore akubwira gusaba imyembe nta gitana kimwe cy'imyembe gihari hano hafi ngo agaragara kuvuga ngo imishyashya mihiye ushobora kuyibona mu giturize bihugu by'abaturage ariko se mu rugo utuma igitumbwe cy'umwembe gutoya igitumbwe gikora ukaze gushiga igitumbwe cy'umwembe utuye nko mu biryoko nta giti cy'umwembe kikiri wenda cyari mu bipangu byabo by'abakire bipangu biryo by'abakire ariko nabyo ndenera imyembe ntiyeze nta n'umusaruro w'imyembe cyangwa se ubuhere bw'imyembe zo kubona ariko murabona kubwira ngo byanze bikunda ndashaka igitumbwe cy'umwembe urabona umugabo utuma utwe cyangwa se umugore akubwira ngo ubu ni icyo cyumba ndashaka icyondo inzu basenye ipangu ngo ushake icyondo usenye urukuta akora imikino n'umukino akiri gato ariko ageze ku mwe inzu yubakishije broke sima n'umucanga kandi umugore ashaka ikidongo ubwo yabaye kubwira abaturage ngo mwari nkije urukuta rwanyu bakureho ikidongo umugore wanjye akajya kumwerekatira ni ikindi kibazo ariko biba ikintu nshatse kwerekana ubundi muri ibi bihe barabivuga neza cyane ngo icyo umugore ashaka ni mayo yakemeje navugaga wa mugore rero we ku mugore ntabwo bavuze ngo icyo umukobwa ashaka icyo umugore ashaka n'imana iba yakemeje bajya wumva umugore bakumva umukobwa ubu ni umugore icyo yashakaga nicyo ketchup we yari umugore wishakira amafaranga ketchup mbwira baguha sikiribiti warayiraranye cyangwa iboneyeho kuri tere yesi nza kuri tere buri muramusubiriza ntibyisubize nyibwirira bajya bakubwira konyine byonyine ntabwo iriya sene ngewe yangoye kuko ntabwo abantu benshi wenda bibaza ko amarira ari yagora ariko ngewe biranyorohera amarira ubundi ngene kuko nkange nzi ko bigoye hari ahantu hamwe nzi umuntu uzabarebeye interiviyu twiziranyeho ndabizi azahita aseka ni ahantu nzi bashatse kwisukura ku muntu kumubwira ababaye baravuga ati rira ibuka ibuka ntabwo ibuka kuri kuki ibuka kuri kuki turira nicyo nshaka kumenya ubundi ngiye kureba ngo ngendaga nabishobora ndetse ntabwo nabishobora pe ngewe nishimye mbona no kujya mu ifoto zinseka biragoye nsetsa mfotore no kugira ngo ni inseke urumva mfotore nsetsa kwanza none ucunge ndi guseka mfotore ariko kugira ngo nseke kugira ngo ifoto nshya ntabwo nabishobora n'ubona ndi guseka nzi ko njyewe njyewe no kwisetsa kandi arimo ndaseka nkanatembagara ubwo mbanza ngafata positere gutembagara kugira ngo iyi foto ubwo n'ubundi za masura zose twe turazizi turazimenye nko kujya ku cyapa ujya ugaseka ngo hehe wapi utatura mu ruseka mera gute ugahita umwigana ushobora guseka umeze gute ngo ndabona butipele yatembaga byahe kuko waragiye uri kwitekereza amafaranga bagiye guha aya mafaranga ariyo aguma guseka aya mafaranga ukeca aho ugiye kurira igihe gukina urira ushatekereza ikintu kikubabaje amarira aturukaje mbere na mbere icyo ndi gukina ntekereza ko aricyo kiri kumbaho nicyo kimfasha kwitabira urambeye nyumvisha ukuntu watwarira amafaranga ukarira byakugeza gute nyine numvaga ko wenda kumwereka amarira yanjye biri gutuma byumva akabiha agaciro kuko akenshi wenda hari igihe umuntu arira yishimye akaba nubwo arira ababaye nyine kuko ari byo kintu nari nkeneye kandi mbizi ko muri iyo minsi atari kumfata neza nagombaga kurira kugira ngo imve ugahita wishyura muri situwasiyo wamugura umeze kwa kundi buriya kariya kanya natekerezaga mbaye mfite inda kandi ndi kubwira umuntu wayineye ko natwarije amafaranga ngira ngo hari n'akandi gaherutse gusohoka vuba ndi kurira cyane kurenza hariya mara n'umwanya munini karimba kaza kamvugisha rero ibaze kumara umwanya wose urimo urarira mbere na mbere sinshobora kuvuga ko nabuze mama wanjye sinshobora kuvuga ibintu byambabaje biba byararangiye ahubwo icyo kintu ako kanya bambwiye ngo ugiye gukina gutya numva ko aribyo biri kumva bacuwe umubyeyi waramubuze waramukundaga cyane kuko wamaze kubyakira biba byararangiye cyane none se cya kecapu ni ikibande none uri abantu batazi kecapu kecapu ngiye turazanye mu buzima busanzwe urebye ntakina ni ukuntu ameze mu buzima busanzwe ukareba kumuvugisha kwe ushaka kumwaporoshinga mu kumuganiriza n'ukuntu muri filime akina ameze
witwa nari kibandi mu gukira cyakumenya ubu ketchup isura pite kuko dufite ikintu niba nakita defo niba nakita karate sinzi wewe nk'umuntu artiste mu bintu uragira icyo uko bivuga kugera icyo kita kugera muri filme gukina mbese umuntu akabona ko niba utari kwigiza ubikorera koko bituma agire munsi ubona akaba yagarira kumva ko nyine kuko ari nka reality kandi ese kandi ari kureba hakiyongereho ko noneho ushobora no kumureba akakubonamo yasura ku buryo ushobora guhura n'umuntu bamenya mwabura mu muhanda ukabuze kubona mutibe n'igicucu igisezi kiri aho ngaho utazi kreativa rewa yanditse utazi kaba umuenjiniyeri utazi kaba umumekinga amafaranga uzi gutegura plani uzi kuba serious mu gihe biri ngombwa nko kuri ketchup nzi ko abantu benshi batamuzi bazi ko ari igikoko cy'ikirayi cy'igishinzi giteye ubwoba so ibyo bintu mwebwe mumva ari ikintu cyiza cyangwa ari ikintu kibi umwe artiste kuba umuntu abikina ibintu neza bigatuma batekereza kuko akina ariko ari wewe ikintu cya mbere ubanza kumenya ni wa wundi uzi mu mashusho witwa ketchup bafashije kuba yagaragara agakina na ketchup ubwo rero niyo kintu rwo kumenya ko ari uwo muntu uzi ariko ari umuntu yari atwaje twe dutwara abandi bantu amasura yacu tuyaforomamo icyo tugiye gukora tukayatwaramo abandi bantu turi package ugomba gutwara wa muntu batwemeye mu gitabo kugeza kano kanya ketchup atandukanye na kamikazi baratandukanye totari nko ngo kamikazi ari ku gice cye se nanjye mwita kamikazi nta kibazo Giri mwiza nta kibazo ni nako handitse muri fone yanjye mbwire mwereke yarinyoherereje urumva kuko ndibuka we ntashobora ko atabyibuka subiza kuko yarimo irakoreshaga mbere yayo itari itari subiza niko handitse muri telefone yanjye narabwiye se bahita babimbaza abantu benshi ndetse umuhaye umukami ngo nyine ngo ni kami kazi tu sinabitinda ariko ahantu batwigeze ko nabo bazi gusesengura ubwo rero kami kazi atandukanye na ketchup indwara zaka zose ni ketchup andi kamikazi bivuga ngo kamikazi niyo muntu mpora ndwara nawe buri munsi gusobanura abo bantu bivuga ngo ketchup ikarasuzugura ariko bahita bambaza abantu benshi cyane haguma nsobanura muzi ketchup naguma zi kamikazi ese mutubwire mu bana ubundi iri mu ntoki ketchup kamikazi kamikazi ni umukobwa witonze uriya utajya usahinda ushobora kumarana umunsi wose ukamugamaga amagezi muri atanu yonyine n'umuntu ushobora guha telefone amutereka mu nzu ukamumara icyumweru utaramubwira ngo ngiye kukuvugisha akora ibye yambaye ukuntu ikindi uzamubona n'abahungu inshuro nyinshi bagendana uzapfa kumubona n'abakobwa bikatera n'uko giteye abenshi rero ko muzi ketchup umusazi muri filime akenshi yaje kujya iyo tugeze nk'amapati cyangwa tukajya gusura abantu bari bambaje bari kumukobwa barasuzuguye nk'uko kuri hadasuzuguye bati mwasuwe na kandi kazi ntabwo mwasuwe na ketchup kuko yaje mu isura y'umukobwa witonze ugomba gusura abantu ntawe mbimukundira rero cyane ndabimukundira kuko ni ibintu yitandukanyije nabyo yitandukanyije na ketchup ni umuntu uba muri kampani yo muri BBG ubwo ngo baharemeye kandi kazi ni umuntu ugomba kuba mama w'umwana akamurera bakabana neza mu rugo utandukanye n'iki kirazira ni uko umwana wo mu rugo yazabona usa na ketchup ahubwo yajya abona mama we atandukanye kuko ngo n'umwana nagira amahirwe cyangwa akagira ubushobozi bwo kuzajya mu kintu cya mama we azamenye kwitandukanya n'uwo muntu bamwandikiye mu gitabo nanjye icyo kintu mu buzima busanzwe gutandukanya bene imana n'abamenye urumva rero bene imana yagiye ngendanye muri indiri zanjye bikarangira bashaka ko mama we abantu benshi batunze mu myaka ibiri nabwo ushobora gusanga nabo batunze nyinshi kuruta abari bayitunze mu myaka yabanje uri mukuru ni benshi benshi ntabwo nari kuri telefone zabo ariko bagiye bandikaho ramazani bamenya cyangwa se bamenya gusa akantu kamenya kakagarukamo bamenya ni iki kuri wowe bamenya bisobanuye iki kuri wowe bamenya bivuze iki mu buzima bwawe gift from God umwana w'imana yagarukiye direkiti idaciye ku wundi muntu direkiti kazi kanyamuganza ni imana yanyoheje ubuzima bwa ramazani bwahindutse nk'icyo amaze kuba wamenya byinshi cyane
kwa turi kumwe kano kanya mtuwe kwa hiyo za kwenye mazea mwema mwema kumwe kano kanya kuna mwesu jigani za engineer mwema jigani za marishari uje kukwa rubu hija kwa nume engineer aliko nangwaje kwa chabu isha msini manda kwenye kutare kongani ize mbuna nyo wako cheki mbuna kwa kuri ya wano mshu kwa kuni wazo ya wafu sange nara mbuna na mbuna kati za polisi ii ati mbuna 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 engineer kwa lijisambu heje mbuna mbuna ya mbuna ya watura nyo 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 mbuna mbuna ibikorwa by'iremezo bya leta yamaye kubakishwa shuka ntangiye gufata metero nkatamo amasantimetero nyenda zishya ku gofi ibyo rero twari kuzangura tuma turaserera harimo twari kuzangura wewe reka twende harimo twari kuzangura ariko kuba bamenya yaraje nicyo kintu cyatumye tubonana ubundi nge ntabwo ndavuze ko nazongera gutanga interview kuri YouTube pe baza banga bikunda kumbora gutanga interview kuri YouTube gusa ibintu bingora akenshi amateleviziyo aramamagara hagiye ko ari televiziyo ni ikigo kinini kinyitabaje ntajya kuba nakora ubugizi bw'ibanga niyo mpamvu nanagusaba imbabazi sorry buri mu bantu bansabye televiziyo umwaka wabanje nikoze ubu ngubu mu mwaka wa gatatu umwaka wa mbere so impamvu ze twe kugarukaho nuko nta na rimwe yigeze binuteranye eh abyo te kora twakomeje kuba inshuti yo kuvugana mu byuzima busanzwe kuza guhura mu bindi bintu bitandukanye narabikubwira ngo iraye bwo nako tabikubwira interview wabonye yari gabije kino kintu ko nayikoze kubira ngo bro washa nashakaga cyo kuri interview ari sumera bintu kuduza kuri interview kavuga kuze ku mgapando za Airtel icyo cyo kintu nshobora gukora ariko yenda ngo nikore ngo ngiye gukora interview ko te wamamagaye ntabwo byirimba nibaze ikintu tewagiye kumbaza akibura navugiye ahandi hantu ubwo rero bigatuma nshobora kuba nashyiramo delay nini cyane kugira ngo tuzakorane nibwo rero navuze ati byanze bikunze uyu mwaka ngomba guha Theo interview ntabwo ariko nari muri uyu mwaka nahereye mu mwaka wabanje ariko tugiramo miss connection yo ku miss ni kuri iki tukaba tuyikoze ubu ngubu nicyo nicyo nakubwiraga ntabwo twari kuzabonana hagara ntabwo ariko mba nabuze umwanya cyane ahubwo birangora nicyo cyangwa abonye kingwa muri ubuzima bwa filime gutanga interview birangora kuko igihe numva bashaka kukumbaza ngo ushiduka nimenye inda nayo iturikije kuko ngo nzi imena inda nashobora kugabanya amagambo ugakoresha amagambo yo bamenya cyane ko bavuze menshi muri bamenya muri bamenya kuko igihe mubaza mukinjirira umuntu biri private mugashiduka mvuze nkavuga n'ibyo kumva ntazi ugashaka njya gukora reportage ku ndege yaguye ntaravuga ubwo rero iki ni ikintu icyo kimirinda kugira ngo ntazashiduka nikomye iwakunda so n'ubundi se zirimo kwibye n'ubundi ariko ntabwo ubisobanuye neza ko nabishakaga abantu benshi bakora filime cyangwa se ibindi bikorwa by'ubuhanzi ariko filime yo n'umwe kuko ijyamo abantu benshi mu musaruro babara wabo kuvuga ngo nageze kuri ibyo babaramo n'umusaruro w'abantu bazamuye muri filime ibyo ntabwo nkanya ko nazamuye abantu na filime twayitangiye turi abantu bane iyo Ketchup Kanimba Sore bamenya bane nubwo niwo mukobwa wa mbere winjiyemo hakurikiyeho Bijou waje ari mushiki wa bose hakurikiyemo Tokote waje ari Habara ya Ketchup ariko yaje no kwishinduka Ketchup yamuzanye mu rugo kuko Kanimba abo ni abantu bari bageze bamenya nyuma rero twaje kubona ari amasura ye yandi yari muri sinema yari akenewe cyane ariko atarimo arakora tuba turayazanye nayo dushyiramo urukundo haruno ari witwa Polepa Jean Paul akunda kwita Black Chain niwo mufite amazina menshi yamwe bamenya ndetse tuzana nawe wita Muniru turebaha ibikombe byinshi cyane ariko abantu batari bazi imikinire nawe turamuzana tumwita Bucamani kuko kugira ngo duhe agaciro ibikombe yagiye abona bashaka babaha ibikombe ariko ntibamenye filime aba yakinnye ubwo bikombe ngo bihekane physical appearance ye y'uwo mukinnyi abo rero twazanye nyuma rero ejo bundi mbona impano yindi yigendera nari nzi mu myaka yose yabayeho nyiza ko nkeneye abantu bagomba kuza exporter mbona niba yikoresha nkuko igomba gukora nayo mba ndayizanye yitwa Muyomba se cyangwa Maripawa duhora turwana buri munsi ndimo ndarema undi muntu ushobora kutwa nk'abamenya agashobora kubona bajya gukora ibikorwa bye cyangwa se yabyimbye abamenya nabo bango abo nibo bantu bose nyina neza imbere mwa mwimana n'amasura menshi ibamenya yagiye aza mu mukungu uko twashyizeho cano ya kabiri ya Bakame Bakame ni cano iri private ariko ni murumuna wabamenya ngo buri munyarwanda wese ufite content nziza genda gupostingaho amafaranga avuyeho akayatwa
atwara 100% n'igice cy'umwe udafasheho ni kampani we agomba kuza agashyira ku isoko ibyo byakundwa ibivuyemo byose ukamubanya akaramwe advantage boarding ino byakozwe kuno pe byote nta kibazo dufite iyo niyo kicyo twakoze ko kugira ngo umbwire ngo basi bamenye wambaye ngo wanditse nka post ku channel yawe no nakoze channel ifite abantu benshi cyane bayiriho subscribers zize kujya mu 40 ni baze babashyiraho ngaho ibyo abandi bakundwa bazana amafaranga kandi bazana bona ubushobozi bwo kumenyekana mu gihugu ibyo nibyo bikorwa nagezeho bikomeye cyane n'abayobozi chiffre we brand ambassador w'ikigo gikomeye cyane niza niba brand okay we na brand ambassador w'ikigo murira ariko byanze kunze nawe uri mu member y'abantu bari hafi ikigo imbere brand ambassador banzwe n'umusaruro ukura muri kiriya kigo ngo yibaze ngo uwo muri brand ambassador kandi ngo njya nkaza nkafata kuri uwo musaruro wanyu wa kabiri ndiko byumva ko byumva ari ntabwo giye kubaza tsanzwe gutinya ntabwo giye kubaza bebe chiffre ko bajije urundi ntabwo giye kubaza imibarwa chiffre ariko muri ya marashaka kuvuga ingano y'amafaranga atunze amubwira ngo ni chiffre 8 atubaye ku 8 ngo ngo ni miliyoni 20 gutyo cyangwa se ni chiffre 12 se tubyumva ariko ubushobozi bwawe butubwira uburyo ushaka ubushobozi bwawe uvanye muri filime uburyo yubatse ubukungu bwawe ubukungu bukungu nyine nyine k'amafaranga yanjye nzakora mazafasha rwanda ikintu cya mbere nahoze mfite foundation bita Impano Foundation yafashaga abana bakiri bato bafite ibibazo by'amashuri abana b'abakene cyangwa se abana bafite indwara zidakira iyo ni kampani nari narashinze nitaye kuzakora interview ngiye gufasha umuntu n'umunyari rero bakica prize aho ndi kumwe n'ubwana n'utwana bamwe n'ijoro ngiye gutera dutuye ku ngugu ubushobozi nabwo rero rero bwambashe kuba uwo mushinga no gukora nayo cyane ubu nishyurira nishyura ku bigo bibiri biri mu mujyi wa Kigali nishyuramo abana barenze 15 amafaranga yishyura abana 15 15 kandi ku nicyo nishyura full package ikintu cyose umwana azakenera ku ishuri harimo amakaye harimo ibikoresho by'imyenda harimo na minerivari ugiye kwiga muri segonderi umuha pakeji yose guhera ku nzu kugeza kuri matora minerivari mu gihe agomba kurangiza uwo mwaka we abo bana ubahitamo ntabwo uri watubwira ukuntu ubahitamo rero uhitamo abana babaye aba mbere ku bigo byabo yaba umwana kwa bose runaka muhitamo mpemba umwana wayo wa mbere nitaye ahakomoka umwana kumushyira umwaka wose mpemba umwana uzi ubwenge w'umukire uramushaka cyangwa aragushaka ntabwo umushaka njya ku kigo cyangwa bakamumpa mpemba ari ikigo njyewe ko nshobora kujya muri kazi bakambeshya imibare njya ku kigo bakamasuka ripoti ze nkazireba hari umwana w'umukene ugerageza kuba yaba uwa mbere ariko bitewe n'amikoro n'ibibazo atari wabo ntabwo uwa mbere nkamufasha ku kintu kizatuma asata amutekerezaho na nyina ngo kimugore ko ajya ku ishuri nkamuha urugendo rwanda rugeza ku ishuri aho bagasigara barwana no kumugaburira fasha umwana wabaye wa nyuma ku kigo n'ubwo kumufasha abantu batari fasha n'uwa nyuma fasha umwana wa nyuma wabaye ku kigo niwe nitaho kuruta wundi wabaye uwa mbere banca kumenya impamvu umwana wabaye uwa nyuma ko atari inkurikizi zo muri famiye iwabo namara kumenya ko ari muri famiye iwabo nshobora kujya kuganiriza kuko afite ubushobozi bwo kumwishyurira cyangwa se ngashaka ni ibibazo biri iwabo umwana muremera iki rero muremera na minerivari n'ibintu byose harenzo na pakeji yo kohereza iwabo kugira ngo arebe yuko yaho akaba ubushobozi umujyana iyo mbese ni ibintu watangiye hashize imyaka 10 so mbere ubushobozi wabukuraga he ubu bukura he n'abayomukanishi bajya mbikora nasize amarange ndi umuntu umwe ngo ngiye ndi demene yo kubaka nkajya nzi gusiga amarange kuko bazi nzi gusiga cyane amafaranga yo nkajya kwishyura abana nakoze mu mujyi afurika ngo make tiri fawunda filime z'udusobanuye na filime z'inanzaniya ubwo bushobozi bwose hamwe wansondetse hano hamwe wansondetse gerageza mu minota mikeya cyane twarushye mikeya ishoboka ubwire bamenya yakuye mu buzima bumeze gute kuko mbisengira amatsiko nakuze nyuma ya jenoside nyuma abana bavutse muri jenoside ava jenoside ishobora kuba yabaye mfite cyangwa indi nakuze mbona amateka y'igihugu mbona amateka yisubiramo
harimo abatarabashije kumva atari uko banze kumva ahubwo barabuze ubuvugizi harimo abashije kumva kubera ko bitayoboye ngo bumve bakabona ubushobozi nite kuri babandi banze kumva atari uko babuze abavugira ahubwo nawe utabonye ubushobozi bwo kugira ngo bavugirwe ahubwo baraho icyo kintu njyewe rero nitayeho cyane kugira ngo ndebe ko abo bana nabo ahubwo ubuzima bwivuze icyo gihe wavukiye n'ubuzima wakuriyemo burakomeye njye navutse nabwo nzi papa wanjye icyo kintu cya mbere kubona umwana utazi se rero ni ikibazo gikomeye iyo uba umwana wavutse kwaje cyangwa se umwana wavutse sapfa urupfu rurasanga rwose rwitwa urupfu rero iyo umuntu yapfuye ubuzima buba bwagiye abasigaye bagiye guhura n'ibibazo mama wanjye yari muto inkumi yatubyaye jenoside irangiye ifite imyaka 18 ifite abana batatu urumva jenoside irangiye ituruka mu ntara itaramenya umujyi kubera umugabo wayihahiraga full package yamwica abasilamu itemera ko abagore bajya gukora uko biboneye ibyo byose rero byaje gutuma umugore avunika cyane respect ku bagore abamama kuko n'abagabo batabana cyane bagabasigira abamama ntabwo ndabona umuntu wataye umugore ngo atatire umwana amujyane akenshi amuta amusigira umumama icyo ni cyo kintu njyewe nitayeho mbona ukuntu abamama bavunika nsanga n'ibibazo biri mu rugo ushobora kuba ufite so na nyoko ariko nyoko ariho havunikira cyane kugira ngo ubone bwa bushobozi bwo kugumaho rero wite ubwo buzima nabayemo itugomba kugira ubushake bwari buke aba ari gukomora igitekerezo cyo gufasha ababaye abana aho nanyuze umanange kumenya ko hari abandi barimo baranca icyo ni cyo kintu rero abatuye ngo ujya umenya mbere yo kubaka amateka yawe ibibanza binyuze amaso aho baje guca ugenda uyubaka neza cyane ubone gusigasira ibyagezweho kecha ntabwo bamenya muzi namubonye wenda aho rimwe ndakwita baje kubwira nti mbabarira umbwire uriya muntu bamenya ni muntu ki umubona ute bamenya cyangwa ramazani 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 ni umuhungu uharanira gukora ikintu kimurimo kandi cyamuteza imbere kigateza imbere n'abandi ntabwo yikunda hari ukuntu tuvuga ngo hariho abantu benshi ariko batagira ubumuntu muri bo rero we ari mu bantu bagira ubumuntu arihariye mbega atandukanye n'ukuntu agaragara ushobora kumubona ukamubona nk'umuhungu uri aho ngaho woroheje ariko n'umuntu ukora ibintu kandi ntabwo ari wa muntu ushaka inyungu z'aka kanya ni umuntu ukora ikintu ahubwo kugira ngo kizamuhe inyungu zihoraho ni umuhungu ufite ubwenge ndumva ari ibyo nawe mvuga muri sinema none umeze gute banavuga wenda biranagendana n'icyo akumariye wowe avuze iki kuri wowe no muri sinema njyewe navuga ko ari nk'umubyeyi wanjye muri sinema wenda nayinjiyemo ntaramumenya ariko aho twamenyaniye noneho nayinjiyemo neza kuko njyewe ahantu twahuriye muri sinema twahuriye muri filime bamuhamagara byo kuvuga ngo fasha uriya muhungu yari yakiriho za kasitingi tuzijyamo nari nicaye aho ngaho umuhungu agomba gukina ari musaza wanjye byamunaniye ramazani araza arahakina abantu bakajya bafata ariko baranasaba mushiki ati bose ni inzobe urumva ukuntu yahinjiye ariko nyuma y'igihe gito ya filime yahise ibiye filime yakomeje ariye yabijemo gutyo rero kuri filime mba mbona ahubwo ari naho azasiga ubuzima bwe ni umuntu ukunda filime ni umuntu wakora igishoboka cyose kugira ngo filime igaragare neza ni umuntu wafunzwe kubera filime aritanga cyane muri filime pe tusoza ikiganiro bamenye umuhaye akanya kesha pamusize urinsinzi ariwe cyangwa urabona ntushaka kugira ibisobanuro bike yego bamenya ramazani yigeze mukundana cyangwa se higeze kuba batandatu yo gukundana n'ubu turakundana ramazani kesha ni iki cyane mushiki wanjye
Sogokuru wa ketchup ni sogokuru wa Biliyo cyangwa cyangwa ni truly Aba no mu family tujya duramo cyane nagiye kubara amasana nawe ngiye kubara Kandi cyangwa twese Utsubije uri uri na mazana cyangwa utsubije uri bamenye Ndira mazana Ndabeshya se Ndagube njya kureba abari mu family ngaza na ketchup ngiye kubara Bigatu ugatu ukeneye ko pese ari sogokuru ari sogokuru Wowe mazana ni bwo ufitanye isano nanjye ufitanye isano nawe Eh ari check Mu biganiro hose turabizi twabimenye twaje kubimenya nyuma taje So niba nta kintu dukinze ubwo nakurikiye nawe kintu bakundira abantu bajajinga twaje kubimenya okay ketchup uzo sanga ya umushuti wanjye by'ubunike bizaza n'ikindi gihe cyose ariko masaha twaje gusanga dufitanye harimo ibyo twaze dustopa twa sister Pretoria Tatuwa mwiki ikini kini mkwa. Kuma nukutanyi sana mutazi chane. Mwamba kuili nda. Jumata yemeni ya rukulari kumbana. He? Ngari wa nakana kumbuji. Mwuko kwa nani mwuko. Mwuko kwa nani mwuko. Mwuko kwa nani mwuko. Mwuko kwa nani mwuko. Magamache ya nchukize ama milioni menshi atuye kwisi. Akunda filme litala menye. Mwiki ya mwagira tusoza. Chika nukisa kagira. Ngiye kubashimira mu rukundo mbivuga abundi arigiye ugira ngo ukore ibintu uzi ko ari wowe urimo urabikora n'ubuhanga bwawe ariko abandi bantu bashinzwe ubuhanga urimo urabikoresha niyo bantu banje guha respect bashimira cyane kuba baraturebye ku ntangiriro bakati bari tumara tureba n'ubu ngubu muri katikati bamatiye bakitureba ntabwo tuvuga ngo ku musonga mutwe twasoza tubwira ko bazakomeza no kugira amaso mazima atureba no mu yindi myaka yazaza kuko kugira ngo tubeho mwebwe ntabwo biba bibi besko bwa politike kugira ngo tubeho ni mwebwe rero sisi ni besko bwa politike ni nabyo izo views zayo zituma tubaho turi mudaturebye ntabwo twagira iyi shine migeze aha ngaha kugeza ubu ngubu mu gihugu cy'u Rwanda cyeka umuntu w'umustar kuri saa sita bose nenda kumwita na saa moya atagategera views cyangwa bakagendera na adepende bakupita indirimbo hanze kazi imenagura ako stili sibya aho ngabo nabo wenda bitaho buri munsi ko ntabwo badukurikira nta wundi muje mu posting kimwe iyo ngo kiza gikurikiye cyacu ni ku buri abantu badushimye baturengutsemo abagenzi beza rero bakomeze badukunde bakomeze mutwiteho bakomeze mushikaze abantu kudukunda views zirenge ziriya dufite ko abandi bakomedian mu bindi bihugu babona miliyoni ku munsi aza ba views nizo bakadushaka turashimira kamo kanya inzego z'ubuyobozi nazo zidahwema kuba zadufasha kugira ngo tugere hano turi kuko nibo umutekano wabo utuma kuba turi hano tugeze ababyeyi tuba hafi bakatugira inama abakire batuba hafi bakadushyikiriza ubushobozi nabo turabashimira n'agaciro ababyeyi babateza ibitekerezo abakire bakabateza ikofi numva ni ibintu bikomeye cyane muravuga ngo umwana byitwara ku nguka ejo tuza amasitari bashinzwe ko abana barunaka umubyeyi avuga ngo ngwino muteze ikofi amasoko mugere imbere hazamana kuzimanura we ku giti cyawe n'abakire badufasha hazamuka hamanuka tuzamanuka twimana ariko nta muntu n'undi twakwiporoza twamanuka niba gucamukije kare wagira igihe rero nabo turabashimira ku mpande zombi turashimira Imana bahima Allah kuba ari budutije ubugingo kugeza ubu ngaho twatangiye muri bamenya nta n'umwe urata mu myaka igiye gusagira inyigisho yewe hano urarwara biri bikaze hano urapfa muri filime hano urapfa so ibyo uvuze hano urapfa muri reality ariko hano urica we muri filime hano urica muri filime hano uteganya kwica yaro ari sinari ikintu hano uteganya kwica rero iki ni cyo cyose ni igice tugomba kwibwira Imana yuko ikomeje kudutiza ubushobozi ngira ngo ntabwo uburyo bumaze iminsi urwara kandi yabikubwiye hamwe wowe ku ruhande rwanjye utugwa duke no dukiza tugenda nta katikati nanjye ndimo kujya isiringe warugwaye nkajya mu bitaro muri corona na stakinze no best igice cya stroke na we na prince igice cy'umuntu twari bese bikira vuba ko byatangaje abaganga muri abamvuriraga bose bari kanze nakize mu mezi abiri barambira ibintu kiza mu mezi abiri fata imyaka ibiri ati ntituzi ukuntu bikiza Ako nabwo bivuze. Mwabiza bose bagaparetse ko bameze ko no bagiye. Ntabwo ngiye gusubiza nk'umuganga.
ukuntu amagambo yaragiye so agatuma umuntu aba paralyze kubera ko amuri mari menshi none wasohoye nkawe rero wasohoye ari menshi ntutukira ko aba amputi ahubwo za amagambo yarashize mbasta ariko buriya ari umuntu uvuga n'utavuga niyo ifite amagambo menshi muri we mu mubiri utavuga kuri ako tatu zigahisha ese ubwo ni niba mara rero uwo uvuga nika kandi umuntu utavuga muzamwitondere uno hage chapaga kubikira gatwekanga kuko yarakuye yarakuye ibintu umwakuze n'ikimwe wese cyeka chapasi kintu yaza kuvuga yavuga ibyo yumvishije ko najyo ngavuga akatamye ikintu kimwe yumvishije bintu navuze ko mikwanya nawe nakomeje kuvuga sinibuka rimwe nawe natsike cyane rambeshye zira yumvise ko minadoze rero ariko kecha ko aravuga abantu bazaje aravuga ko ngende kumwe turavuga akandusha no muntu kecha kuyiba tumwe ariko ari twararika biterwa n'uwo muri mitwararika ni nkaho ari mu bishingo atari kecha bara abandi bantu rero amuroje ngo atubuga ariko ngane iki sade pa namboga sade pa namboga kabisa kama kongole urumva nari kindi se ariko nshikariza abantu kuvuga speak my friend vuga ikirimo hari yo bizima bizana kecha kecha kwanza ubikire bangu atavuga uzi ko nje mvuga ibintu babyemere ko bamenyeye ko ndi tokative ngenda vuba nja kuteho bona gutukabona mbabwiza ko baba ngo cyaba menye cyarano sikwita uvuga gusa okay cha pa gutse ngenda gute urumva nanga amata kuvuga ko abimininga eh abati ke cha pra tuje yanutse abyitayo aho yango bamenye bigamba yaravuga ari yaranutse kwa nabura gatatu yaranutse ngenda gute sana gute cyane Nani mwenda kaya. Nani mshikaza wana kufuga. Wajima mwishika. Nani mshikaza wana kufuga. Tsoza. Kufuga. Nani mshika kumenya kuma wana kufuga. Ashtu mbilo kufuga. Nii mafuori. Ani watopuka mshika chane. Nika jenu mkoku. Mjambibu ya wanawishi. Nika jenu mkoku utavuga. Hei. Asukua jenu kusina nyuma. Mjambibu kwa mkanya wanda wawishi. Apu kwa shupa muzi. Uwa mwisi ya mashwari kwa maati. Nungu tukwa wanjia kwa duwa mwenye wangirimi talimika akandusha jenga mwusha hako yu nazima asaze na wizu yezi njashku yu mwenye nyeri umukonga nyi waza imaavi umukonga tu zaga jenga njashku wana mwana mwanda nangu yuzu ye mbuna aftijiba zoto na gamira ndi kanga daga tu wangwa shangu kuchicheka kwe hai vitsi umu kutuwe ya teche jina wa kulisohora leka wabija kwa kiwazo kani chini jiwa jishu kutavuga iyu vuzi limera ko uvuzo kuri kwa kwa mazi jini ni uchichetsa mbambu limera ko ukuri uvuzi rero uko karababaza nabana nje kubishya muri muri chimie umuntu wize chemistry muri civil engineering kwa yatu twiga chimie mu byanye no kunama amazi kubanga n'icyo kubanga chimie mu cyane eh no hari ikintu nje kuba mu fenomeno cyumve neza cyane itanka imwe y'amazi ahora asoka hinjira amazi anasoka hinjira amazi asoka umwaka ugashira ndi tanka yema amazi amwe n'icyo giye ariko kuba bayishyama amazi ntabwo bigeze bayavoma iyo tanka bayifunga nyuma y'imyaka ayo mazi barayakoresha amazi aba nuka bihagije niyo mpamvu rero umuntu ushatse yakubwiye icyo mva ku kiruka kikana kubabaza kuko yerera kibitse murakoze cyane mbaye nema yo kuvuga Kecha sosigani. Ngakoze. Yikintu uvuga n'usosigani. Ngakoze te. Wagiye uvuga. Bina jwa kugira ngo ari kintu simuka ngo ngovuge. Ngabazi yuko ari kintu ngo wanze kumubwira. Ugeragira ngo ndumva huko. Eh. Yikintu uzari zuma bikuye. Nabyumvishije. Nyine genda uvuga nk'uko ramazani yabivuze. Ahubwo wende umuntu utamenyereye ni ubona ko nsuzugura cyako nirata. Wahita zana ibindi bintu nyine. Ako ngenda uvuga. Ubundi se uteye gute igenda ngo muzi tumenyeranye ubundi umuntu uteye gute nzije mu rongo yabona ako se ubuye niki nzije gute ubaze ubaze mu bateye atanye kugiye gutera ivi yego uteye ute kandi shaka muza uko mvura kija ntabwo ndi muremure cyane ndarengana ufite metero 1.65 ndi nzobe ndabyibushye ntabwo nabazaga fiziki ntabwo namenyoro kandi ibyo ni ibyanjye azi ndavuga mu bwire mfatiye mudoma mama mfatiye ariko nutaka reka turukara atari kureka turukara ngenda bizi ko avuga ariko icyo nzi cyo mu bandi bantu batamenyanye n'akajya avuga naza mu rugo rwawe
Nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Harumuntu witwaye gowe n'ubwo ngeze ahantu ngo kuki ubumeze gutyo ngo Steven yari muje nyine ngiye ndukomeze to eh n'umenyerana n'izanyitime y'intambuko yeburiya intoro yimenya mwahamezanyije mu ngambi imwe muri make uzamenya intambuko ye ni mu mara kuba mwakorana akoze cyane kuba mwadutumiye tumwe turasoza ikiganiro turakisoreje mwakoze cyane kuba wadutumiye tumusoreze sana mwe wadutumiye bagusezera agana kwisabira ko bagiye so ndabashimiye rero kamikazi niko ngiye kuzanya kwita kamikazi na hano yashinje jakoze gifata na bazari ni kushaka kwaza yo kamikazi yes okay so uretse ko na ketchup ni wewe zina yarafata zina yawe je kuzi cyo bitaka mekaze urakize ketchup please no sanswe imezike ketchup kereba no kumeze nigishye iyo uriye yongere cyangwa ishije ifiriti cyishize ni ifiriti rero ifiriti isa kanaka ishobora kunda aho kamera neza bashyizeho ketchup special ibintu neza bashyizeho ketchup iyo nawe n'umuntu kumugira inshuti yawe azagufasha muri ibi bintu bya byose wari uraca muca mu ifiriti muca muri isoso cyangwa ibintu by'imbange biburutu cyangwa imyumba igeretse azagufasha kubera ketchup muri ubwo buzima bwawe Teo wakoze cyane kudutumira mu kiganiro cyawe Ukwezi TV bakoze cyane kudutumira wakoze imana ibarero murakoze cyane nange kwa mwamiye kureba ikiganiro tuburiya dutumiyemo wakoze na ketchup nawe wakoze na mazaza wakoze cyane ikiganiro nagutaha